Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza rero ikiganiro twatangiye n'umugabo witwa Yobu. Uyu munsi rero ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12, Yezu yabinyibukije mu gitondo karekare arambwira ati ni itariki ya mbere y'ukwezi kwa 12, ati ni ukwezi guhera umwaka. Abantu benshi rero bagiye gutangira kwifurizanya umwaka mushya, abantu benshi bagiye gutangira kubwirana amagambo y'ihirwe n'ishimwe mbese no kwifuza ibyiza. Haleluya. Ntabwo rero mu ijuru babirwanya ibyo ngibyo, ntabwo mu ijuru babyanga, ariko Yezu yambwiye ati abana banjye ubambwire ko nanjye mbifurije umwaka mushya muhire. Haleluya. Umwaka mushya muhire rero ni uwuhe? Ni umwaka utaha wa 2019. Uyu mwaka wa 2018 wawuronsemo byinshi byiza, kuko ibibi nubwo twebwe tuvuga ngo ni bibi, ariko nabyo biba ari byiza. Burya ikigeragezo kirushaho kutwegereza Imana. Twahuriyemo rero na byinshi byiza. Haleluya. Ariko Yezu arambwira ati nanjye ubambwirire ko mbifurije umwaka mushya muhire. Haleluya. Muvandimwe, n'abandi bantu bagiye gutangira kukwifuriza umwaka mushya kuko twinjiye mu kwezi kwa 12, ariko Yezu yambwiye ati ubambwirire. Haleluya. Ngenda tumitse kandi nukuri. Haleluya. Ndi gutumika, ndi kukubwira ibyo Nyagasani yakumbwiyeho. Yambwiye ngo nkubwire ngo uzagira umwaka mushya muhire wa 2019. Ariko haleluya, arongera arambwira ati ariko naho mwaba mwinjiye mu kwezi kwa 12, naho mwaba mwinjiye mu mwaka mushya, muzamenye ko iminsi yose ku Mana irasa. Haleluya. Iminsi yose ku Mana irasa, urugamba rwose ku Mana ni rumwe. Ukuboko gutabara kwanjye guhora kuzamuye. Nta munsi nshobora kukumanura ngo mvuge ngo reka mbyihorere ngo kubera ko habaye umunsi mukuru, ngo cyangwa ngo mbyihorere ngo kubera ko ari umunsi usanzwe. Ati mpora mbarwanirira. Haleluya. Ubwo rero muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo Yezu Kristo yakuntumyeho, arambwira ngo umwaka mushya muhire. Haleluya. Nabandi bazawukwifuriza cyangwa ari nabatangiye kukwifuriza, ko Yezu nanjye niko yantumye ngo nkubwire. Ubwo kandi nyamara indamukanyo y'umwaka mushya muhire urayakiriye. Kubw'ibyo rero ikomeza umutima wawe, umenye ngo n'uwo mwaka dutegereje uzawugeramo. Hari igihe kera bajyaga bavuga ngo 2019 ukumva ari kera. Hari kera cyane ukavuga uti wowe ntituzahagera, ariko dore urahageze. Haleluya. Dore urahageze. 2018 irarangiye. Hari amajoro menshi cyane muri 2018 wabonaga adashobora gucya, ariko yarakeye. Haleluya. None dore ugiye kuwurangiza. Twinjiye mu kwezi kwa 12, ariko kwezi kwa nyuma k'umwaka kuri karandiriye y'abantu. Ariko Yezu akambwira ati kuri karandiriye y'Imana nta gihinduka. Icyo Imana isaba abantu ni uguhinduka, ni ugusenga bikwiriye, ni ugukora ibikorwa byo gukiranuka nk'iyo karandiriye yo mu ijuru. Haleluya. Ariko rero Nyagasani Yezu ajya yubaha burya abantu n'ubutegetsi bwo ku isi, abazi ko buriho kuko ari nawe ubushyiraho. Akambwira ati kubera ko karandiriye yo mu isi irangirana n'ukwezi kwa 12, umbwirira abana banjye ko nanjye mbifurije umwaka mushya muhire w'2019. Haleluya. Noneho rero hari imvugo twebwe abanyarwanda tugire ko na Yezu yayikoresheje ngo bazawurye ntuzabarye. Haleluya. Kuvuga rero ngo uzawurye ntuzakurye, kenshi twebwe niyo tubivuga tuba tubwirana mbese ngo ntuzawupfiremo, ntuzawugiriremo ingorane. Haleluya. Noneho Yezu Kristo warambwira ngo ntabwo ari izo ngorane za zindi zo kudapfa, zo kudapfusha, ntabwo ari zo Nyagasani avuga cyane, ahubwo kuribwa n'umwaka ni ukugwa muri antikristo, ni ukugwa mu buhakanyi, ni ukugwa mu bibi kandi ukagumamo. Uko niko umwaka waba ukuriye, kuko hari abatarawuriwe nawo imyaka yashize nyine, hari abayirangije ari bazima ariko imbere y'Imana bagaragara nk'abapfuye. Niyo mpamvu rero Yezu yambwiye ati abana banjye ubambwirire bagume ku mavi, bagume mu byimbo, bagume mu birindiro. Haleluya. Kugira ngo umwaka ntuzabarye, ahubwo ari bo bazawurya. Ni ukuvuga ngo igihe ntikizagutegeke, ahubwo wowe uzategeke igihe, uzabe umugenga w'ibihe. Ntuzigere uhindurwa n'amasaha cyangwa n'amatariki, ahubwo uzakomeze kuba kuri Yezu. Haleluya. Muvandimwe rero Yezu yabimbwiye ambwira ngo
dore ubambwira aya magambo. Ayo magambo rero ngiye kukubwira nayo tugeze rero turacyari kwa Yobu nyine niho naho twatangiriye, tugeze mu mwanzuro Yobu asubizwa umunezero yahoranye. Haleluya, amina, haleluya, amina. Yobu yarababaye pe, Yobu yarakubititse, ariko yashubijwe umunezero yahoranye. Yezu rero yaje arambwira ati nanjye ndagira ngo uku kwezi mu gutangira mwibuka ko Yobu yashubijwe umunezero yahoranye. Birashoboka rero cyane muvandimwe ko wababaye cyane muri iki gihe cyashize, ariko none wumva ijambo riguhumuriza, umva ijambo riguhoza, umva ijambo rikugarura mu byiringiro, nirikubwira ngo Yobu yasubiranye umunezero yahoranye. Haleluya. Ndetse niyo usomye iki gitabo cya Yobu usanga Yobu yarashubijwe umunezero uruta uwo yahoranye. Ahubwo ntabwo ari uwo yahoranye gusa, ahubwo Imana yagiye imukubira. Turabyumva kandi turabisobanukirwa. Yezu rero nawe yambwiye ngo ibyo Sekibi yakunyaze humura agiye kubikugarurira. Haleluya. Yezu agiye kubikugarurira ibyo Sekibi yakunyaze. Haleluya. Muvandimwe, birashoboka cyane ko wageragejwe, nako simbishidikanya ko wageragejwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ubyiteye se, ubitewe se, mbese uko aho byaba biturutse hose reka twe kuhatinda. Ariko icyo Sekibi yakunyaze, haleluya, Imana igiye kukikugarurira. Haleluya. Nicyo Yezu yambwiye ngo nkubwire. Yezu yambwiye ngo aje gusana ibiraro byacitse, aje gusubiranya ibyishimo mu mitima y'abantu, bya bindi byaciwe n'ibigeragezo Nyagasani aje kubisana. Kubera iki rero? Kubera yuko kuva warashyize ibyiringiro byawe muri we, ukemera ko ari we mugenga w'ubuzima bwawe, nawe aje kukwereka ko utaruhiye ubusa. Muvandimwe, niko Yezu yambwiye ngo nkubwire. Birashoboka cyane kuri gutunga urutoki wa muvandimwe, tuvuga umwana w'umukobwa wenda yitwaye nabi, reka tuvuge ko yitwaye nabi bamutera inda, noneho iyo ndiramo zengereje wenda yabyayemo n'umwana, umwana yabuze n'amata yo kunywa. Wowe wabimenya aho kugira ngo wende telefone umubwire uti komera reka turebe uko twarera umwana wavutse, ahubwo ukaba uri kuvuga ngo iyi ngwawa ngo si we wabyiteye, ngo ni akazi ke. Haleluya. Yezu arambwiye ngo nkubwire ngo aje gusana ibiraro byacitse. Icyabiciye ntabwo turi bukirebe, ahubwo uwo mwana wavutse agiye kumuha ubuzima. Kandi uwo mukobwa wabyaye nawe reka twongere twibukiranye ko ari igikorwa cy'ubutwari. Burya amezi 9 kwa twe tudafite se w'umwana biravuna, inda zitamva, indi iravuna ubwayo. Noneho gutwita udafite ugutabara, ukuba hafi, ukubwira ngo komera, bikagorana cyane. Noneho tekereza gutwita wamagirirwa na bose ugahisha ko unafite inda. Inda ubwayo igira komplikasiyo zayo, ariko izo komplikasiyo zayo ukazihisha. Nyamara uwo mukobwa reka nkubwire nawe ni intwari, kuko atanakuyemo iyo nda. Abakobwa benshi barimo kugaragara nk'amasugi, barimo kugaragara nk'abakobwa birinze, kandi ari ukubera ko birwa bakuramwo amada. Nyamara uriya wemeye kuyitwita akanayibyara, wiba ari utera ibuye, kubera ko nibe nawe yemeye byibuze kubyara uwo mwana, amuha ubuzima uwo mwana abayeho. Ntabwo rero umwana yagombye kuba victime y'ibibazo nyina yagize. Niba yaritwaye nabi ubwo niko byagenze, ariko muri uko kwitwara nabi kwe havuyemo umwana. Uwo mwana rero agomba kurerwa nk'abandi bana. Muvandimwe rero, twebwe biratworohera cyane kureba abiteye ibigeragezo no kuvuga ngo awa. Ntabwo rero umukristo ugana mu ijuru akwiriye kuvuga ngo awa. Ni nayo mpamvu Nyagasani yambwiye ngo aje gusana ibiraro byacitse, aje gusubiranya ibyishimo ku babibuze, aje ibyo Sekibi yakunyaze mu buryo bumwe cyangwa ubundi, aje kubikugarurira. Kubw'ibyo rero Yezu yambwiye ngo mpumurize abantu bose bageragejwe, mbabwire yuko aje kubagarurira ibyishimo n'umunezero bahoranye. Haleluya. Nk'uko Yobu nawe yasubiranye Yobu yasubiranye umunezero yahoranye. Nawe rero ugiye gusubizwa umunezero wahoranye. Ni ukuvuga ngo hari igihe kigeze kubaho uranezerwa, hari igihe kigeze kubaho urishima. Ubwo rero ibyo byishimo Sekibi yaje kubinyuramo, abirabigucuza akugira nka Yobu, uragenda urakubitika, uragenda umererwa nabi. Ariko Yezu arambwiye ngo nkubwire ngo burya nta joro ridacya, nta mvura idahita, iyo nayo igiye guhita. Yobu rero asubirana umunezero yahoranye.
uhoraho amaze kugeza kuri Yobu ayo magambo, abwira Elifazi w'i Temani ati nabarakariye cyane wowe n'izo nshuti zawe ebyiri, kuko mutamvuze neza nk'uko umugaragu wanjye Yobu yabigenje. Haleluya. Wibuka yuko Imana igeze kwa Yobu yaramubwiye iti ayo magambo, ninde washaka gutambamira umugambi wanjye yitwaje amagambo y'amahomvu? Niyo ko Yobu yavuze amahomvu. Noneho rero babandi nabo za nshuti twaje gusubira inyuma, tuza gusanga ko za nshuti zo zibwiraga ko ziri kuvugira Imana, kandi mu rundi ruhande tukavuga tuti izo nshuti nk'izari zizi ko zo na Yobu bahujwe n'Imana, zari zifite, navuga ngo zari zifite uburenganzira bwo kuba zavugira Imana, kuko zaravugaga ziti Imana yacu idaseba, Imana yacu idatukwa, Imana yacu idasuzugurika kwa Yobu. Haleluya. Uri kubyumva? Nyamara, haleluya, ijambo ryitwa nyamara turyumve. Nyamara Imana ije ntiyabashimye. Muvandimwe, nawe hari amagambo ufite mu kanwa wenda uri kubwira umuntu wageragejwe, umva uhoraho aragarutse rero. Uhoraho rero abwira Elifazi, aramubwira we n'inshuti ze ati nabarakariye. Haleluya. Ijambo uhoraho avuze nabarakariye. Amagambo mwavuze ntimwavuze neza. Bo bari bazi ngo bari kuvugira Imana, bo bari bazi ngo mbese bari mu ruhande rw'Imana, ariko Imana yabarakariye. Uritondere muvandimwe amagambo uvuga ubwira umuntu uri mu kigeragezo. Mu minsi ishize nakubwiye umuvandimwe twaganira, ambwira ati ariko buriya ntago abantu bazi Imana. Uhoraho uvuga ikintu iyo utagerageje kwisusisha n'umuntu mu kaga arimo, ni ukuri nawe icyo kintu kikubaho. Niyo mpamvu rero afazari nubona umuntu ubabaye, aho kumuseka ujye wigendera, wenda ntumufashe ariko kandi ntumuseke, kuko kera bajyaga bavuga ngo useka akamugu kakabyara. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ntawe usekana umukori ahetse umukobwa. ni ukuvuga iki rero? Umukori ndavuga ngo wenda ni nka kuriya umwana yakunyariraga. Uzi ko kera pamperise zitaraza abakoreshaga ibitambaro. Noneho icyo gitambaro bakoresheje kugira ngo umwana atanyara, noneho kikageraho umwana nyine akakinyarira, birumvikana. Noneho aho inkari zashokeye rero ku mubyeyi, uzi ko hari ubwo umwana yanyaraga mu mugongo, noneho inkari zigashokera ku ikanzu uwo mubyeyi yambaye. Ubwo rero izo nkari zashotse ku ikanzu umubyeyi yambaye mu mugongo, cyangwa se wenda kubibereho niba yaramuteruye, izo nizo bita umukori. Uwo mukori rero ni ukuvuga ni ubwandu butewe n'inkari umwana yanyariye umubyeyi. None bakavuga ngo ntawe usekana umukori ahetse umukobwa. Ntago waseka ko umubyeyi yanyariwe kandi nawe ufite umwana. Nicyo bishatse kuvuga. Ubwo rero icyo bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo ntugatinyuke guseka umuntu uri mu kigeragezo, cyangwa se ngo wihe kumujomba amahwa, kubera ko nawe biba bishobora kugushyikira. Kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo icyo utifuza ko abandi bagukorera nawe ntukakibakorere. Niba utifuza ko uzasekwa uri kugeragezwa, ni ukuri nawe ntugaseka abandi. Haleluya muvandimwe. Nicyo rero warahari kubwira Elifazi w'i Temani n'inshuti ze. Ntago mwamvuze neza. Ni ukuvuga ngo baraje baseka Yobu umukori, kandi nabo bahetse umukobwa, bahetse umwana. Ni ukuvuga ngo niba umwana wawe atarakunyarira, ntuse kuri uyu mwana yamaze kunyarira. Haleluya. Ntuse kuri uyu mwana yamaze kunyarira, kuko nawe mu kanya umwana wawe ari bunyare. Nanyara nawe uraza kuba ufite umukori. Haleluya. Turi kubyumvikanaho muvandimwe? Uri kubyumva? Kubw'ibyo rero reka tuhagaze aho ngaho tubanze dufate umwanzuro. Uramenye muvandimwe, ntukongere gutunga umuvandimwe wawe urutoki uvuga ngo niwe wabyigize, ngo niwe wabyiteye. Uko birireba umuntu utabara umuntu kuko ari mu kigeragezo, sibyo? Ibyo kuvuga ngo niwe wabyiteye buretse kuko ikimubayeho nawe gishobora kukubaho. Njya mbwira abantu ntariko umubabaro ubwawe kuhagije, kuki wasanga umuntu mu mubabaro nawe ugashaka kumusonga? Umubabaro reka nkubwire, njyewe umwana wanjye iyo amennye ikirahure ntabwo nshobora kumukubita, sinshobora kumuhana. Kubera iki? Iyo ikirahure ukimennye cyangwa se itasi,
umwana ubwe ahita abona ko akoze ikintu giteye ubwoba, ukabona ko atangiye no gutitira. Ni ukuvuga ngo nawe ubwe ariranda konte ko icyo akoze giteye ubwoba, ariranda konte, arabona yuko icyo akoze atari ikintu kizima, nawe ubwo arabibona. Kuza rero ukamusanga imbere y'uko gutitira n'ubwo bwoba afite, ugahita umukubita, burya ntacyo uba ukoze. Haleluya, ntacyo uba ukoze muvandimwe. Umwana ujya umwakira ni cyiza, umwakira ni neza, burya azahora agushima. Ngewe aho hantu mafite témoignage, kandi nayo nshaka kwigufasha muvandimwe kumva yuko kugira neza ari byiza. Haleluya, kandi neza ntihera, kandi ntabwo ineza ishobora kwibagirana. Iyo umuntu ari mu kigeragezo, ujye wihatira kumuha amagambo amuhumuriza, wihatire kumuha amagambo amugaruramo imbaraga, ntiwihatire kumubwira amagambo amubabaza cyangwa amuvuna. Témoignage yanjye cyangwa se ubuhamya bwanjye aho ngaho, reka mbuguhe muvandimwe. Nakubwiye ko natwaye inda, natwise ndi umunyeshuri, kandi noneho icyo gihe bari barampaye minerivare y'umwaka wose. Ni ukuvuga ngo nasamye muri grande vacances, twayigiraga guhera mu kwezi kwa gatandatu kugera mu kwezi kwa 9. Noneho icyo gihe ni ukuvuga ngo nibwo nasamye. Umwaka ukurikiyeho, ubwo nari ngiye muri 4e secondaire, icyo gihe nibwo ababyeyi banjye cyangwa se marume, kuko niwe wandihiraga amashuri, ntabwo natinya kubivuga, icyo gihe yampaye minerivare y'umwaka wose. Ni ukuvuga ngo 4e yose yahise ayirihira icyarimwe. Kubera iki? Kubera ko yizeraga ko Louise nta kibazo. Nari nsanzwe ndi umwana mwiza, niga neza, nsenga, mbese nari umukobwa navuga ngo w'intangarugero mu buryo bw'abantu, ku buryo bugaragarira amaso y'abantu. Noneho bituma nawe anyizera, ampa minerivare y'umwaka wose. Ndagiye, ariko nanjye nyakira, ntabwo ari ukuvuga ngo nabaye mu buryarya, ahubwo nagiye ntazi ko ntwite. Ngeze ku ishuri rero, inda itangira kujya inkoroga, nkumva sinzi ibibazo mfite. Buhoro buhoro uko amezi yagiye ashira, nibwo naje kubona yuko ntwite. Ubwo nari ndi mu gihembwe cya mbere cy'umwaka wa 4. Maze kubibona rero, byanze bikunze muvandimwe, mbese wumve ko byamvunnye cyane. Ntabwo navuze ngo yongo, ariko uzi ko Imana yampaye umugisha. Ntabwo ariko navuze muvandi, ntabwo ariko navuze ngo Imana impaye umugisha. Oya, navuze nti Imana ndapfuye, we ndapfuye. Ubu si iyi nkuru koko izavuga he? Ngatangira kureba abantu bari banzi mu buryo bwo kwitonda. Mbese urareba isi ikagusiga, urareba hirya no hino isi ikagusiga neza neza. Avuga n'ubu ndagira nte Mana yanjye we, ubu se ubu ndiyambaza nde we, ubu se ubu ndakora iki? Ariko mu mutima, burya Yezu umutima arawurinda. Mu mutima wanjye ntihigeze hazamo ijambo rivuga ngo yikuremo. Oya, aho ntabwo nigeze mpumva. Gusa mwumva mu mutima mvuga nti Mana ngize amahirwe nkaba ndatwite. Mana nta nubwo nazongera no kureba ku ruhande, se nazongera no gukubagana. Mana we narakubaganye, numvaga nishinja, nta nubwo numvaga mvuga ngo ayo ngo naba nararenganye. Ngiye naravuze nti Mana nukuri narakubaganye, ndabizi, kandi nabikoze aname conscience. No kuvuga ngo nabikoze mbizi, kandi nari mbizi, wenda sinabishakaga cyane, ariko nari mbizi. None se ubu tuvuga umukobwa w'imyaka 18, 19 wajya gusambana utazi aho ugiye? Ibyo se birashoboka? Ngo sinari mbizi, byaba ari ubugoryi. Uko biri narinzi uko inda yinjira, uko biri narinzi ko nakagombye kwirinda kuzageza ryari. Ntabwo rero byari byanshobokeye. Ubwo rero no kuvuga ngo sinavuga ngo Mana ngo nayitwaye se ngo ryari. Oya, navugaga nti Mana nukuri ibi narabikoze, ariko Mana ubu se koko ni iki mvanye mu buse ndagira nte koko? Noneho ndangije mbwira umutima wanjye, rero umutima wanjye tuza, ibi bintu ntabwo ari impanuka ikuguyeho, warabikoze. Niko nabwiraga umutima wanjye, buryo umutima urawuganiriza ukawukaruma. Umutima wanjye rero umva uko ibintu bimeze. N'uyu munsi njya ngana n'umutima wanjye, nkawubwira ni mutima wanjye umva ko amakuru ameze. Ibi bintu twabikoze tubizi, kandi uwo twabikoranye ntago nari mwanze rwose, naramukundaga. Kubw'ibyo rero reka twakira ingaruka zose zivuye muri icyo kintu. Nuko umutima tubyemeranywaho, umutima wanjye uratuza, ntiwongera no kumbyinamo. Ubwo rero hakurikiyeho iki? Gutekereza ukuntu abantu bazabyakira, uko bazabyikiriza, uko bizaba bimeze. Kikaba nacyo kimbereye ikibazo kandi gikomeye.
noneho ariko ngezeho ndavuga nti uko biri sinahemuka ngo inda nyikuremo, reka nihangane nyine ubwo nuko bigenze. Uhita ubwira umutima uti nuko bigenze, utawubwira ni nuko bigenze, umutima wanjye akira ko ari uko bigenze. Yes, amakuru arahindutse. Ubwo rero n'ubundi niyo ntatwita ntabwo nari nyiri isugi, ubwo rero amakuru yahindutse. Ubwo rero ndagiye ndicaye, ngize amahirwe igihembwe kirarangiye, ndatashye. Hagati mu gihembwe ngira amahirwe, ahari burya hari ibyago bizana n'amahirwe. Ubwo nagize ibyago by'uko sogokuru yitabye Imana ndi ku ishuri muri icyo gihembwe nyine cya mbere cy'umwaka wa 4, ariko nari namaze kumenya ko ntwite. Baza kuntwara ku ishuri kugira ngo njye gushyingura sogokuru. Noneho muri icyo gihe cyo gutabara nibwo nagize amahirwe yo guhura nyine n'uwo mushuti wanjye, ari nawe wabaye umugabo wanjye, Imana ishimwe. Ndamubwira uko byangendekeye, arambwira ati sibyo uvuga ni ukuri? Nti ni ukuri pe. Noneho yabona ukuntu mbivuga nseka, kuko nari naramaze kubwira umutima ngo byakire niko byagenze. Niyanga kuntwara cyangwa se kurera umwana, sagenda muha ababyeyi banjye bamurere uko biri kose, nta gikuba kizaba gicitse. Niko nabwiye umutima wanjye, ariko singe ninde, ni Yezu wantabaye. Haleluya, niyo mpamvu nkunda Yezu. Amina. Iyo urugamba rukomeye umwami w'amahoro arahagara kandi akakwereka ko muri kumwe. Nuko rero ubwo mbimubwiye arambwira ati ubwo rero nta kindi, ati ubwo ngiye gutangira gutegura uko twazabana kugira ngo umwana atazaba umwana urerewe mu bupfubyi kandi afite ababyeyi bombi. Ndamubwira ni wowe ubitekerezeho, njyewe nsubiye ku ishuri. Nta wundi muntu nabibwiye icyo gihe. Nsubira ku ishuri, ibanga ari hagati yanjye n'umugabo wanjye cyangwa n'uwayinteye. Noneho rero hashize igihe gito ya vacances noneho zirabaye, nya vacances ubwo twarangije anteroma, habaho gukurikira iyo vacances zirabaye. Rero vacances zibaye ubwo ndagaruka, ariko nkumva mfite umusongo ukomeye cyane wo kubibwira marume, ari nawe wandihiraga kandi twaranabanaga. Yaranankundaga cyane. Naza muri vacances akambwira ati abandi bana bose mugende mujye kureba ababyeyi banyu, ariko Marie Louise aguma aha ngaha, we tuzagumana hano. Amfasha uturimo, kandi koko nkamufasha uturimo, mbese muri make nkabaho ngaho mufasha uturimo. Noneho rero yongeye kubimbwira, ndavuga ndako si koko Mana, ubwo ko ndacyakwiriye kuba ndi umuntu wamufasha utwo turimo. Ubu se ndacyari umukobwa ko we ntiyarebaga, ntabwo yari abizi. Yarazi ko Marie Louise akiri wa mukobwa, ariko njyewe n'umutima wanjye numvaga ko ntakiri wa mukobwa. Ariko nanone nkumva ngomba kumubera sincere, nkamubwiza ukuri. Burya ukuri ni ikintu gikomeye cyane. Ndagenda ndamwegera, bingoye birumvikana, ntabwo ari ibintu ugenda ngo ukora ako kanya ngo uko mbitekereje reka mbikore. Nabanje kubisengera, ngafata igihe nkavuga nti Mana ndabimubwira nte. Noneho nkavuga numva icyo mubwira cyo kirababaje, kandi urumva ko nanjye sinari norohewe. Icyo mubwira cyo kirababaje. Ni nko kuvuga ngo namenye ikirahure, cya kirahure wampaye narakimennye, ya mafaranga wenda wampaye narayataye, ya zahabu wanshinze barayinyibye. Ni nkabyo. Ndavuga nzi ko ngiye kumubwira inkuru imwasa umutwe n'umutima, kuko yarankundaga kandi akanyizera nkabibona, kandi akajya anaganira n'abantu akabibabwira. Noneho ndavuga nti Mana ngiye kumubwira inkuru imwasa umutima, mbabarire nashaka nkubite, ariko byibuze mbimubwire atazabyumva n'abandi, nkumva ngewe umusonga mfite ari wo kubimumenyesha. Ndagenda mbese nitira koko kandi nawe ubyumve. Ndamubwira nti hari ikintu nifuzaga kukubwira. Ati mbwira. Atega amatwi, ariko ubwo yatekerezaga ariko ari inkuru nziza, nkajya mvuga mu mutima nti Mana ntubonye yaba indi nkuru ngiye kumubwira atari iyi ngiyi mwasa umutima, ariko se ndabimuhisha se bigende bite? Ubwo hari hashize nk'iminsi 3 njyayo ngiye kubimubwira, nkamureba ngasubirayo, ariko nabone ko hari ikibazo. Ariko nuko ndamubwira ni rwose ninagira ngo ngusabe imbabazi, ni ukuri ndatwite. Haleluya. Ikintu cyanejeje cyane. Haleluya. Ikintu cyanejeje nacyo cyatumye nguhite monyaje. Nukuntu nahise nifata mu mutwe mvuga nagiye kunkubita urushyi, numvaga urushyi rwaje nkajya nikanga nk'ugiye gukubitwa urushyi. Ariko ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana koko, rirahumuriza, riratabara kandi rirarengera. Haleluya. Nuko arandeba arambwira ngo buratwite nti
ninde wayiguteye? Ndamumubwira, yari abizi ko ari we nshuti mfite, yari abizi rwose, niwe musore wa mbere twabaye inshuti, kandi nkimara kuba inshuti nawe nahise ngenda ndabimubwira. Arangije arambwira ngo ese ngo ufite ubwoba. Ndamubwira nti nukuri ndumva navuze inkuru ibishye, ntimbabarira wo kabyara wenda mpfukama, nimbabarira ntago nari nzi ko bizagenda gutya, mbabarira. Ariko nkumva ko agiye gufata inkoni, mbese kuri njye numvaga ko agiye gukubita urushyi, ubwo ngategereza urushyi nkarubura. Arangije arambwira ngo none se urabizi neza ko utwite? Nanjye kare nari mbizi, ariko kubera ubwo ndavuga ntago mbizi neza. Arambwira ati noneho uzajye kwa muganga ubanze umenye neza niba koko utwite. Ati urabyumva? Ndabyumva. Ndamubwira ariko ntibirashoboka, ni kubera yuko mbese muha ibimenyetso mfite. Nuko arangije arambwira ngo Marie Louise ngo tega amatwi nkubwire, ngo mfashe abana benshi ngo kandi ntazi, kandi koko niko yari ameze, yarihiraga abana benshi atanazi. Ati rero uwawe ntabwo ari buzaza kumbera umutwaro, ati humura nzamufasha nkuko nafashije n'abandi. Iryo jambo ubuse nkubwire ngo iki, narishimye numva ikintu kitwa kwikorera inda noneho niki kibaye n'umusonga namba, ahubwo numva ndishimye, ndahaguruka ndamuhobera ndarira. Arambwira ati humura, ahumura mwana wanje, uwo mwana wawe azaba umwana nk'abandi, azaza mu bandi nawe murere, nta kibazo azagira. Muvandimwe iryo jambo ariko niryo nashakaga cyane cyane, ubwo buhamya nabutanze nshaka kukubwira iryo jambo. Ubwo iryo jambo yambwiye rero ryanduhuye umutima, rinduhura umutima, ndetse ahita nambaza ati se ikintu wumva wifuza nagufasha ubu ngubu ni igiki? Ndamubwira nti ngewe mumbabarire, burya rero tujya dusaba nk'abana. Ndamubwira nti ngewe mumbabarire najya nambara mariniyeri kuko nagize inda yatangiye kumbabaza ikininjira, nakwambara akantu gafashe kunda nkumva icyokerekeraje umubiri wose, noneho nkumva nakwambara ikintu kindekuye. Avuga nese umwana w'umunyeshuri sanzwe nambara amajipo, haryo ubwo ndi bwambare mariniyeri mvuga ko bigenze bite? Nuko ndavuga nti mwambabarira nkajya nambara umwenda undekuye mu nda, ni kuko mu nda harambabaza iyo nambaye umwenda umfashe. Arambwira ngo ibyo gusa ampa amafaranga, ati ugende ugure igitambaro niba ari byo udodesha, niba ujya mu isoko ukayigura uyigure wambare rwose, humura ntawe uzagira icyo akuvuga. Ati kandi kuva ubimbwiye ubyikuriye ku mutima ntaranabyumva n'abantu, ati ndagushimiye. Nuko iyo nkuru irangira ityo, mariniyeri ndagenda ndazidodesha. Ariko noneho tumaze kuganira byampaye imbaraga, ndagenda njya kureba mama, ndamubwira nti rero namwebwe ntacyo mwantwara, niko nabimubwiye se akaba ntacyo, mbese byamaye umunezero cyane. Noneho na mama mbimubwira numva rwose mpagaze neza, nkabona nyine biramubabaje. Mama urumva nk'umubyeyi iyo ni shock, donc umwana akibikubwira wumva ko ni inkuru navuga ngo y'incamugongo. Ariko uko biri kose abo babyeyi bantabaye muri icyo kigeragezo, bantabara muri ubwo buryo bwo gusana umutima wanjye, kuko wowe wari wamaze gukomereka, wowe wari wamaze kuba nka cya kirahure cyamenetse. Ariko ababyeyi barambwira bati humura, turi kumwe nawe nk'ababyeyi. Iryo ni ryo jambo nashakaga kukubwira muvandimwe, risa n'umutima w'umuntu. Noneho rero ubwo icyakurikiyeho nuko uwo muvandimwe wayinteye we yari abizi, urumva yari abizi. Noneho ndagenda ndamubwira nti marume nabimubwiye ko nawe yari amuzi kandi yaramutinyaga. Nuko ndamubwira nabimubwiye. Ati se yavuze iki? Yambwiye ngo nta kibazo, ngo azamurera. Ati se mbese muri make byabaye ibifungura amaso yacu. Arambwira ati wamubwiye se ko tugiye kubana? Ndamubwira nti nta kibazo, mbese muri make ubwo gahunda y'ubukwe itangira gutyo. Ariko kandi n'ikindi kintu wenda nakubwira yakoze nyuma, nuko yambwira ati noneho uzamubwire mushuti wawe azaza ndebe tubiganireho, kugira ngo yumve koko ibyo bintu nawe abyemera. Kuko aravugaga ati gushyingira umwana mushingira ku muntu utamushaka ngo nuko yamuteye inda byaba ari amakosa. Ibyo bintu rero marume yarabikoze, aramuhamagara aramwicaza aramubwira ati ese ati ibyo bintu mwabyakiriye gute? Aramubwira ati se urumva koko bikuri ku mutima? Aramubwira ati rwose nta kibazo. Nuko ubwo rero muri make ubukwe buratangira, dupanga ubukwe. Nari mutoya birumvikana, dupanga ubukwe. Nuko ubukwe buraba,
n'ukuri Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ntabwo nagize wenda navuga ngo icyo gisebo, kuko buriya kubyarira mu rugo byitwa igisebo, kandi nkaba nisegura ku muntu waba warabyariye mu rugo. Ntabwo mvuze ngo ndamututse, ahubwo nyine mu bantu muri sosiyete yacu tubona ko ari ikintu kidakwiriye. Noneho rero Nyagasani yandinze icyo gisebo, ndagenda ndashyingirwa, uwo marume aranadusezeranya. Amaze kudusezeranya nyuma yaho yahise yipfira, nitwe yasezeranyije bwa nyuma. Mbona ko ari umugisha Yezu yari yateganyije kuzava mu biganza bye unjyaho. Umwana wacu aravuka, aramubatiza, ni nawe mwana yabatije bwa nyuma. Ni ukuvuga ngo umwana wacu yabatijwe nko mu kwezi kwa gatatu muri 1994. Mu kwezi kwa kane rero nibwo jenoside yahise itangira. Ubwo kandi marume yaguye muri ibyo bihe bya jenoside. Icyo nashakaga kuvuga rero si cyane si icyo ngicyo, ariko ibyo bituma muramwibuka kandi mukunze. Nkavuga mbese bimpaye ikintu gikomeye cyane kuri we, ijambo ryiza. Haleluya. Mu by'ukuri nari nakomeretse, nari namaze kubabara, nari namaze kumena ikirahure, nari nabaye nka Mukandori cyagiye twaramuganiriyeho, akabindi nari nikoreye kari karamaze kumeneka. Ariko haleluya, ndashima Imana itaratumye umugabo wanjye aba nka Kanyandekwe wamubwiye ati ibyago ugize ndabibonye ariko nifitiye urugendo. Mukandori agahita ajya kwiyahura. Iyo ndirimbo twarayiririmbye kandi urabyibuka muvandimwe. Ariko nkongera ngashima Imana yampaye ababyeyi beza bumva akaga k'umwana bakagerageza kumufasha kugasohokamo. Imana rero yahereye kuri bo itanga umugisha. Yanda yarije ari bayita inda y'indaro, iba ihindutse umwana. Nyuma yaho rero nibwo Yezu yaje kumbwira terega ati njya nemera ko ibyago bibaho kugira ngo ngukize. Ati biriya byose ngewe nari mbizi. Ujya gutwara inda narabibonaga, byose narabirebaga, kuko nari narateganyije ko uyu mubyeyi atagomba kuzagenda ataguhaye umugisha. Igihe cye cyo kugenda nari nkizi, kandi nabonaga yuko nibigenda mu gihe gikwiriye utazabona uwo mugisha. Ati niyo mpamvu nabyemeye kuriya. Nukuri ndashima Yezu cyane. Ibintu twebwe twibwira ngo ni akaga, wa muntu tubona ko ari mu kaga yishizemo, ariko Imana ijya ibyemera kugira ngo igire ibyo ikemura. Haleluya. Ni ukuvuga ngo uwo marume iyo nza kukomeza wenda kuba umukobwa uri committed nk'uko bikwiriye, donc umukobwa wirinze, n'ubundi yapfuye nagombaga kuba ndangije umwaka wa 5 ngiye mu mwaka wa 6. Nari kuba rero ntaragera igihe cyo kuba nakora mariage. Noneho rero ikindi yari yarambwiye ati wowe uziga amashuri segonderi, ati university uzayigaho ushaka hose ku isi kandi nzakurihira. Rwose yari abishoboye pe, ariko yarankundaga pe. Noneho nkavuga ntireka nihangane nige kuva iryo jambo ryaramuvuye mu kanwa, byanze bikunze azabikora. Ubwo rero nagombaga, iyo nza kuba ndi umukobwa uri committed uko bikwiriye, nagombaga kwihangana ngategereza ijambo yavuze, noneho akazandihira university. Suri kubyumva muvandimwe? Umva ayo makuru. Ariko Yezu Kristo warebaga ko ibyo bintu bitazashoboka, kuko twe twapankaga nk'abantu, ariko gusohoza ari uko Imana. Yezu Kristo abicamo gusha imvura tutatekereje aho ivuye. Nukuri ntago nari umukobwa wiyandaritse. N'uwo musore ndakubwiza ukuri niwe wa mbere twahuye muri ubwo buryo. Kandi noneho ikintu cyanangaje nuko kuntu nasamye atari ibintu nkoze igihe kirekire. Ngiye nari nzi ngo umuntu ngo asama ngo yarakoze ibintu igihe kirekire. Noneho nkavuga nteko se Mana ko ntakabije, ubwo niko ndabwiraga Yezu nyine namaze kumenya ko ntwite, niko ntakabije, ni kandi ko ntigeze niyandarika. Ubu se kuki wemeye ko bigenda gutya? Ariko nta gisubizo kigeze gituruka mu ijuru ngo Yezu ambwire ngo niko nabishatse, ahubwo yabinsobanuriye nyuma. Arambwira ati ntureba, burya ujye ureka Imana ikore, hari ibyo biri gukora. Arambwira ati ntureba, yarapfuye, ayasiza guhaye umugisha. Ni ngiye wa nyuma yasezeranyije mariage ya nyuma yakoreye ku isi, donc yasezeranyije abageni ba nyuma ni nge n'umugabo wanjye. Umwana wa nyuma yabatije ni imfura yanjye, narangije aripfira. Ubwo rero umugisha twarawusigaranye. N'uyu munsi niyo twagira ibibazo mu rugo, ndagenda ngapfukama nkavuga ni Nyagasani, nibwira runaka zatabare, kuko urugo niwe warusize. Ubundi iyo urugo rugize ibibazo bahamagara babasezeranyije bakavuga bati reka turebe uko bimeze. Ni none uwansezeranyije yaratashye.
kubw'ibyo rero ntabwo ngomba kumuhemukira, ku buryo niyo tugize ibibazo bikomeye ndavuga no yani singiye guhemukira marume aho yansize arahazi, ubwo rero ntabwo ngomba kumuhemukira, tukihangana. Yankundiye umugabo, aramukunda, ku buryo n'umugabo wanjye aravuga ati yarankunze ntabwo nzamuhemukira. Icyo cyabaye nk'igihango kuri twe nawe nubwo abatakiriho. Rero icyo nashakaga kuvuga cyane ni ijambo rirema, ijambo rihumuriza, ijambo rikomeza umuntu uri mu kaga. Niryo nasasiraga nguha iyo témoignage yanjye. Si ubwa mbere nyitanze, ariko kandi kuba nongeye kuyitanga ni ukugira ngo ngusobanurire icyo ari cyo ijambo ryiza. Haleluya. Hari abantu bagendaga bansanga muri ako kaga bagatangira kumbwira ngo ariko ngo kuzi ko nyokorome yakwizeye ngo kandi yagukundaga ngo iyo nda wayikuyemo. Nukuri ayo magambo bakayambwira, ariko mu mutima nkavuga ntoya ntabwo nzahemukira Imana ngo mpemukire n'umwana wanjye oya. Ubwo se kuko ibyo bintu byaba ari byo, nkumva mu mutima wanjye ko ibyo bintu bidakwiriye. Haleluya muvandimwe, ibyo ngibyo niko njyewe nabibonye. Rero icyo twavugaga cyane ni iryo jambo rihumuriza. Iryo jambo rihumuriza rero iyo ritaza kuza iyo nda nari kuyikuramo. Ariko ubu ngubu muvandimwe, ubonye ifoto y'umwana wanjye nabyaye muri ibyo bihe, nawe wavuga uti shimwa Mana kwindi itavuyemo. Ndakareba akana kanje nkavuga nti ariko mwana wanjye koko, nawe njya mbimubwira nkamwicaza nkamubwira nti umenye ko kubaho kwawe ari Yezu Kristo wabigennye. Iyo nza kuba ndi umukobwa w'igicucu nashoboraga kuba narayikuyemo umwana wanjye ntiwari kubaho. Umwana wanjye rero yabaye inshuti yanjye, n'ubu iyo turi kumwe abantu baba batemera ko ari umwana wanjye kuko tujya kungana, nabyaye ndi mutoya, tujya kungana, yezangirira neza amagakobwa keza. Nukuri ni keza pe, nimba ivuga gutyo nukavuge ngo ingo nukwirata oya reka ndata ibyo Nyagasani yankoreye, ariko ntabirasa ubundi nazarata ibyo nde yankoreye. Reka ndata ibyo Yezu yankoreye, yampaye umwana mwiza rwose, uzashaka ifoto yazambwire nyimweherereza yirebe, usasanga ari umukobwa udateye isoni. Kandi noneho ntabwo ateye isoni ku mubiri ndetse no kuri roho, kuko arasenga, aragerageza. Simvuga ngo wenda ngo ni marayika, ariko ibyateye ubu ngubu ibyinshi ntabyo afite. Nukuri ndashima Imana. Icyo navugaga rero, iyo Imana iguhaye ntabwo igusondeka muvandimwe. Yampaye umwana, impa ababyeyi babyumva, impa umugabo wabyumvise akavuga ati koko iyi nda ni iyanjye simbishidikanyaho. Nuko mbese amakuru agenda gutyo. Kubera iki Imana? Njyewe rero njya mvuga nti naho wageragezwa uri muri Yezu, ibyo byo ntabwo bizavaho kuko twageragezwa turi muri Yezu. Ariko Yezu haleluya ajya ahagarara, haleluya ajya ahagarara kube. Amina. Haleluya, Yezu ahagarara kube. Nukuri naho wageragezwa ukagera mu ndiba y'ikigeragezo, iyi Mana yo mu ijuru ikuriho ikaba yabibonye, kabone naho waba witwa ngo wabyite, iragutabara pe. Haleluya, iragutabara. Nge narabyiboneye. Nyagasani yanabaye, wenda wavuga uti inda none se we wayiteje, ariko Nyagasani kuko ari Imana ireba innocence biri mu mutima w'umuntu, ikareba ikavuga itangaha mwana wanjye waratsikirega. Muvandimwe, ushobora kuri kugenda mu muhanda ugatsikira, kandi watsikira ukagwa. Icyo gihe rero ntabwo ugomba kuvuga ngo ninjye wagiye mu muhanda oya, gutsikira byabaye nuko byagenze. Ntabwo abakobwa bose basambana batwara amada, byambayeho uko nguko, nuko byagenze. Ariko Imana yo mu ijuru yaraje iravuga iti rero ibi bintu wabikoze umutima wawe nari nkuzi, none nje kugutabara. Imana yarantabaye rero muvandi. Nukuri Imana yo mu ijuru yarantabaye. Intabarira muri icyo kigeragezo wenda umuntu yatekereza ko nakiteye, ariko yarantabaye imbere, Imana irandengera. Haleluya. Ijambo ryiza rero niryo navugaga, rihumuriza, rirema, haleluya, rigarura ibyiringiro. Amina. Nuko rero Elifazi w'itemani n'abashuti be Uhoraho yarabarakariye. Kubera iki? Kubera ko batavuze ijambo ryiza. Uhoraho arababwira ngo nabarakariye cyane wowe n'izo nshuti zawe ebyiri, kuko mutamvuze neza nk'uko umugaragu wanjye Yobu yabigenje. None rero nimushake ibimasa 7 n'amasekurume y'intama 7, maze musange umugaragu wanjye Yobu. Haleluya. Hey, hari umuntu rero wavugaga yibwira ngo ari kwivugira gusa, ariko iyo Nyagasani agarutse aje gutabara umva de. Haleluya, amena. Umva iyo Nyagasani aje gutabara avuga ati ntasoni wigize umucamanza wanjye,
wihaguhagarara mu cyimbo cyanjye nari naniwe se kuhihagararira none amande nguciye rega haciwe igihano. Uritondera iri jambo, uritondera iri jambo muvandi, ijambo ubwira umuntu uri mu kaga, erega humura nawe uzaryishyura. Niwumva ko ari fazi w'itemana agiye kwishyura, none nimushake ibimasa 7, ntabwo ari 2 cyangwa 1. Ntabwo avuze ngo nimushake ikimasa, kandi ikimasa tukigeranye n'ituro ryari rikomeye. Ikimasa ntabwo ari akamasa, ntabwo avuze ngo mushake utumasa. Ibimasa binini bihenze, shaka ibimasa 7 n'amasekurume y'intama 7. Ni ukuvuga ngo shaka amaturo, shaka mbese nguciya ikiru gikomeye cyane. Ni mu yandi magambo nicyo ngicyo, kuba waramvuze nabi ukababaza umugaragu wanjye ari mu kaga. Urumva ba Elifazi na za nshuti bavugaga ijambo bibwira ngo rwose turimo kuvugira Imana, turimo kuvuga ibikwiriye, ariko umva baciwe ikiru, baciwe amande y'amagambo bavuze. Haleluya muvandimwe, nawe babandi baguhagaze hejuru humura, hari amande bazacibwa. Birashoboka ko batayacibwa mu buryo bwo kuyabona, ariko reka nkubwire, kuko twavuze ngo nawe usekana umukora ahetse umukobwa, kuko twavuze tutakaga kabaye kuri mugenzi wawe nawe kaba gashobora kukubaho. Reka rero nkwereke, uriya muvandimwe wagusetse, uriya muvandimwe wakuvuze, uriya muvandimwe wateruye ijambo akavuga kwa kundi, nukuri nawe Imana igiye kumuca ibimasa 7 niyo masekurume y'intama 7 kugira ngo bibiki icyo guhongerera kubera amagambo yavuze, ntabwo ari ibikorwa yakoze. Tujye twumvikana kandi bavandimwe, Bibiliya nitugarure ku Mana, Bibiliya nitubera impamvu iyo kuba twamenya icyo dukwiriye kuba cyo. Haleluya, ibi ntabwo ndi kubihimba. Nanjye ejo bundi nararize n'umuntu yankubise urushyi mu kaga nagize, erega ntabwo nanjye mba norohewe muvandimwe kuba nakubwira ni mfite ideni, ariko biraryoshye ubundi twumvikane. Abandi baba bavuga bati Imana yangiriye neza, wenda mwana wanjye yashingiwe, Imana yangiriye neza, nabonye akazi, Imana yangiriye. Ubu ngewe uribwira ngo guhagarara imbere yanjye akubwira ngo naracuruje ndahomba, ndangije ngwa mu madeni, none mfite amadeni ngomba kwishyura. Muvandi biraryoshye, ariko koko Abanyarwanda nibo bajya bavuga ngo ntawivuga mabi ameza ahari. Erega inkuru mbi niyo ngiyo, kuba nakubwira ngo mfite ideni ntabwo ndi kukubwira ngo nyishyurira. Muvandi, niba naravuze ngo mfite ideni none nyishyurira, nukuri aho ngaho ufite uburenganzira bwo kumbwira ngo ubigwamo ntabwo nari mari no kubyishyura sinzabyishyura, aho ngaho rwose. Ariko nge nagwaye témoignage yanjye ngira ngo nkubwire nti naho waba kumwe n'Imana ntabwo abibuza ko akaga kakubaho. Haleluya. Bityo rero ijambo wambwira ndi mu kigeragezo ntabwo ari ryo kumbwira ngo nge ngo ndumva warabyiteye. Muvandi, ese abacuruza bose barahomba? Ese abajya mu muhanda bose bakora accident? Ese abajya mu kazi bose barahagarikwa mu kazi? Niba naragiye mu muhanda ntwaye imodoka ntaramenya kuyitwara neza nkakora accident, ntabwo wagombye kubona ko ari nge wabyiteye, kuko hari abantu benshi bajya mu muhanda bataramenya gutwara imodoka bakagenda bamenyera buhoro buhoro. Erega buryo umuntu agitangira gutwara imodoka ntagahita yimenya ako kanya, buhoro buhoro agenda yongeraho ubumenyi akazashyira akamenyera. Ubwo rero nuvuge ngo kuki se we wagiye mu muhanda utaramenya gutwara neza? Nagiraga ngo menyere imodoka nk'abandi. Ubwo iryo ni ikosa nakoze. Erega muvandimwe burya no kwirata akaga ntabwo ari byiza. Erega nuko ibigeragezo byanjye mbivuga nseka ngo uvuge ngo koko ngo niwe wabyiteye. Ceceka muvandi, ntabwo nifuza ko ibyambayeho byagira uwo bibaho, ntabwo mbyifuza pe. Nukuri mu ijuru babirebe ndumva mbivuga nzamuye akaboko nubwo utandeba muvandi. Imbere ya Yezu ndavuga ni Nyagasani, nawe nifuriza ko ibyambayeho bimubaho. N'uwaba yarambwiye amagambo mabi ntibizamubeho, nukuri ntibizamubeho, kuko byarambabaje. Burya ni nkuko waba wararwaye indwara ukavuga ngo nawe azarware yumve, uyabona ntabwo uba wifuje gikristo. Ndavuga nti umuntu waba atarumvise ikigeragezo wenda birashoboka ko yaba atarageragezwa, cyangwa se birashoboka yuko yaba atazi umusonga icyo ari cyo. Ariko burya umuntu akiri ku isi burya aba ashobora kurwara umusonga. Umuntu nakakubwira ngo narwaye iryinyo ngo uvuge ngo ariko se ngo niwe uba yahekenye amabuye, ngo ubundi se ngo yaryaga nabi, ngo umva reka nkubwire, hari ukuntu umuntu ajya arya akiruma, umwana akaza ukabona ko umunwa wahisa wuruma yari kurya, ngo si wowe se ngo urya nabi, ngo ubundi se waryaga nabi. Ntabwo ari we, ntabwo yabishakaga kwiruma, nawe kuba ari kurira ntabwo yabishakaga, yarari kurya nkuko nabandi barya.
nuko ariruma. Ubwo se bavuga ngo yaryaga nabi ngo kubera ko yirumye, ngo kubera ko ahuye nibuye mu bishyimbo. Hari ukuntu umuntu aba ari guhekenya ukumva uguye kwibuye mu muceri cyangwa mu bishyimbo. Ubwo se n'ibyago nako n'ingorane nako niwe wabyiteye kuko yari y'ibishyimbo. Oya, ni ingorane. Burya ingorane zose ziba ari ingorane muvandi, ingorane zose ziba ari ingorane. Twebwe icyo tugomba gukora ni ukwiga kwifatanya n'abantu bari mu ngorane. Haleluya. Nuko Elifazi w'itemani rero n'inshuti ze baciwe amande agana gutya. Rero tugiye kwibaza, ese ayo mande bari bayafite? Ariko kubera ko Uhoraho yabivuze bagombaga kubikora. Ubwo rero muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo niba hari amagambo mabi wabwiye umuntu uri mu kigeragezo, wibwira ngo uri kumucyaha, mugaruka imbere ugende umusabe imbabazi, kuko birashoboka Imana itarakuhagarara imbere ngo ikubwire uko ugomba kubyitwaramo. Niyo mpamvu rero nayivuze nti uwo muntu ashobora gucibwa amande ku buryo bugaragara cyangwa se ku buryo butagaragara, kuko Imana igica amande mu buryo butagaragara. Ukabona cya kintu cyakubayeho kibaye no kuri wa wundi wagututse. Mu minsi ishize hari umuvandimwe wampaye témoignage ubwo yumvaga nyine ndi kurira, kuko uriya muvandimwe yambwiye kwa kundi yarambabaje pe, yarambabaje. Ni nayo mpamvu nanjye nabikubwiye, burya nabikubwiye nihagaze, ariko nagombaga kuba ndi kubikubwira ndi kurira. Nashatse no gufata iyo témoignage, donc iyo message yanyandikiye ngo nyishyire ku mbuga zose. Cyese aho ndavuga nti ndavuga nari kuko biri kose burya ari ibuye ryawe niwe uri guguna, nta mpamvu yo kugira ngo n'abandi bagufashe kuri hekenya. Ndavuga ni ndari guguna, ariko umuvandimwe yambwiye amagambo akomeye cyane kandi akarishye cyane. Noneho umuvandimwe umwe arambwira, birumvikana ndashima, ndetse n'abantu bagiye rwose munkomeza mumbwira muti ihangane, mbese baranyihanganishije. Wa mugani wari n'uwambwira ati naho bose bazavuga ko ntacyo bimariye, twebwe abo bifite icyo bimarira, ni ukuri turagukunda kandi ubutumwa bufasha abantu benshi. Hari n'uwambwira ati ngewe urabuma nkohereza abantu 26 barafashwa bose. Uwo muntu rero uvuga gutyo birashoboka yuko yifitiye ibindi bibazo. Nuko ubwo rero hari umuvandimwe nyine ahereye kuri ayo marira yanjye yampaye témoignage, arambwira ati hari abavandimwe twari duturanye, noneho umugore wa musaza we, ubwo ni umukobwa donc muramukazi we, noneho rero aratwita, agiye kubyara baramubaga. Noneho wa mukobwa atuka muramukazi we ngo ntabwo uri umugore nk'abandi, ngo agatsinda ngo umuntu ubyara ngo anyujije mu rubavu, ngo abandi aho babyara banyujije, ngo ubwo se mbese amuvuga gutyo abantu bumva. Biratinda nawe aza kugira gutya, arashaka, amaze gushaka agiye kubyara nawe acisha mu rubavu nk'uko muramukazi we yacishaga mu rubavu. Muramukazi we rero Imana yaramutabaye imutera iteka, ku bana bakurikiyeho ntabwo yongeye gucisha mu rubavu, kuko urumva ko byari byarabaye igisebo, ahubwo yabyaraga neza. Wa wundi aba ari ujya ku cyuma cya cesarienne. Noneho abantu bakavuga ngo aha ngo nawe se yacisha mu rubavu. Muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo hari amagambo tugomba kwitondera, kuko iyo hari rimwe na rimwe ushaka kugira ngo umuntu mubwire nabi, none Imana ikabimukuraho ikabigushyiraho. Ni ukuri Imana ijya ibikora. Byarashobokaga ko ibi bitambo Yobu ari wari kubitamba, Imana ikamubwira ngo amagambo wavuze none shaka ibimasa 7. Yobu yari kubikura he muri uwo mukungugu yari yarabayeho yishimisha urujya, yarabaye gutyo, yari kubikura he? Ariko ba bantu bamubwiye nabi babaye nk'abajya mu cyimbo cye, babaye nk'abajya mu kigwi cye. Noneho rero ni nabo baciwe n'amande yo kugira ngo Yobu rwose Imana ikomeze imwishimire. Ngo muzatura igitambo gitwikwa umugaragu wanjye Yobu abasabira imbabazi. Urumva ko ibyo bitambo bazabitamba, ariko Yobu niwe ugomba gusaba imbabazi, kubasabira imbabazi. Bitabaye ibyo bitambo muzabitamba, ariko ntaho bizajya. Muvandimwe rero, kwihagararaho burya ni amakosa. Subira inyuma urebe umuntu waba waragerageje mu kigeragezo cye, ukagenda nawe ukamusangamo ukamubwira amagambo mabi. Muvandi, subira inyuma ugende umubwire uti muvandimwe mbabarira, burya nakubwiraga ntabizi. Muvandimwe, ngewe ndabigusabye, nashaka guseke mwingwe nawe se wagaruka ntibikureba, ariko wowe urangiza umurimo wawe. Kuko Uhoraho naza akakubwira ati shaka ibimasa 7 n'amasekuru 7, uzabikura hehe muvandimwe nkunda? Uzabikura he mu bukene wifitiye? Ariko byaba byiza
haleluya. Byarushaho kuba byiza uramutse ubikoze hakiri kare. Ijambo ry'Imana riravuga ngo niba ufite umuntu mufitanye urubanza, genda mwigorora ataraguteza umucamanza. Umucamanza rero azaguca ikiru kugeza ubwo uzaba wishyuye kugeza ku giceri cya nyuma. Ibyiza rero genda umushake mwigorore hakiri kare. Muvandimwe, dore ayo ya magambo wabwiye wa muntu uri mu kigeragezo. Ushobora kuzagera imbere ya Yezu ku munsi w'urubanza ugasanga amagambo arashinyitse. Uti sari akunda yavugaga rwose nibwiraga ko ndi kumubwira ngo najye wagira ariko warayavuze. Muvandimwe mwiza rero, ijambo ryose risohoka mu kanwa kacu araho ryandikwa. Nkakubwira ni subirayo, ugende ujye kureba umuntu waba, kandi nta muntu waba adafite umuntu yababaje, nta muntu waba adafite umuntu yagerageje. Genda rero urebe umuntu waba waragerageje, umuntu waba warababaje, umusabe imbabazi, umubwire uti muvandi mbabarira. Umusabe imbabazi kuko amagambo wamubwiye mu by'ukuri wasanze afite ikirahure cyamenetse, aho kugira ngo umufashe kuyora ibyo bimene mu bijugunye, ahubwo bimwicazamo, kandi uzi ko ibimene by'amacupa nabyo ubwabyo bikomeretsa. Noneho aho kugira ngo umufashe, ahubwo utuma avirirana. Noneho waraharakubwira ati subirayo, ugende ujye kwicuza, wihane, kandi umuntu musaba imbabazi. Muvandimwe rero, nibyo nakubwiye ntago ngiye nagusabye ngo nyishyurira, ariko wumva akaga nagize, nubishobora umfashe kwishyura, nutabishobora umfashe gutegereza icyo Imana izakora. Ntawe nigeze nsaba ubwishyu pe. Nubwo Imana, haleluya, ntago natinya kubivuga, ariko ubu se nabivuze naba ndi kuvuga Yezu. Ntabwo natinya kuvuga ko hari abantu Yezu yakomanzeho akababwira ati ibi bintu ntabwo mukwiriye kubirebera gutya. Ntajya kubona nkabona nk'umuntu arambwira ati reka turebe ko twarangiza ideni rimwe, byibuze nawe atabishobora. Ariko iryo jambo ryavuye mu kanwa k'uwo muntu. Njyewe Yezu arambwira ati ngiye kuguha amagambo meza arema. Arambwira akaga kandiho, nibwo Yezu yagendagamo amasezerano. Nabandi kumurira ntako Mana ibi nibi, akambwira ati tega amatwi nkubwire, ati ngiye kuguhindurira inshuti, ati ngiye kuguha inshuti z'umugisha. Ati inshuti zari zikuri ruhande zari nka Elifazi w'itemani, ati izo ngiye kuzikuvanaho, ngiye kukuzanira izindi nshuti nzima. Ati kandi izo nshuti nzima zizakubwira ijambo rizima. Avuga ko se bizagenda bite, nkumva simbasha kubishyikira. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari abantu bumvise ubuhamya bwanjye, bamwe wenda baraceceka, abandi baramunyega, ariko harimo n'abandi wenda navuga ngo bakeya cyangwa benshi, si ngombwa ngo menye umubare wabo, bavuze bati ibi ntabwo bikwiriye ko tubirebera gutya. Bishoboka bite ko umuntu w'Imana utubwira ijambo rizima ryubaka, ukaba uri ku musonga umeze gutyo? Ariko muvandi nawe ujye ugira impuhwe ko ariyo yazo. Ubu se koko tekereza, nicaye ku ikarayi ishyushye, ndi kukubwiraho ijambo ry'Imana riruhura umutima wawe. Kuba utangirira impuhwe, ntabwo nkubwira ngo ngirira impuhwe ugurisha imodoka ufite, ntabwo nkubwira ngo ngirira impuhwe ngo noneho ngo ufate bya deni ngurine, ariko noneho ugira impuhwe uvuga uti uyu muvandimwe ari kumusonga, basi noneho unturire isengesho. Haleluya, unturire isengesho. Hari umuvandimwe muri icyo gihe nari ngeragejwe, wambwiye ati rero, ati ngiye gushaka kredi hano iwacu, ati amakredi barayatanga, ati ngo utabare byibuze aturuhuke. Ntiye njya yewe nagiye ku mavi musabira yewe namusabiye imigisha iminsi 3 y'amasengesho. Mva hari amasengesho ntajya nkunda gukora yo kwiyiriza, ariko narayakoze musabira umugisha. Nyuma y'iminsi 3 arampamagara ngo nakomeje kubitekerezo nsanga ntabikora. Ubwo mugisha namusabiye Yesu kuvuga ngo waratakaye, ariko nka Elifazi w'itemani no kuri ubwo nawe abafite ibyazishyura arabifite, kuko hari ijambo burya kubwira umuntu uri mu kaga ngo nje kugutabara warangiza ntuze. Reka rero nkubwire muvandimwe, Yezu Kristo yambwiye ngo mbwira abe bose ngo fagitire igiye kumanuka, uwakubabaje wese agiye kuryozwa ibyo yavuze, ibyo yakoze, n'ibyo yirengagije gutunganya kugira ngo agutabare. Aranambwira terega, ati abantu naho banga gutabara suko batabishoboye, kandi muri kwa kwanga gutabara nabo nta mugisha baronka. Niko yambwiye. Ati umuntu aravuga ngo sinshobora gutanga amafaranga angana gutya ngo ntabare runaka, ariko ya mafaranga akayashyira mu mushinga warangiza ugapfa.
nanjye muvandimwe njya nicara nkareba amafaranga nashyize muri iyo bizinesi nkavuga ntibyabaye ntamenya, iyo nza kumenya mba narayafashishije umukene, niko mba ndi gutekereza, cyangwa nkayakoresha ikindi kintu. Ariko se ninde mukene mu isi wafashisha amafaranga arenze miliyoni imwe? Ubwo waba wagaciye rwose. Ariko nyamara hari abantu benshi bari kunyagirirwa hanze bakuye mu mazu yabo kubera kutishyura. Ugasanga umuntu yicaye hanze n'utwana bari kunyagirirwa hanze, bashyize shitingi hejuru kugira ngo barebe, ariko wowe ukaba uri kurira ngo iyi ngo bizinesi yanjye ngo yarahombye, ngo arimo miliyoni zinizi. Noneho nanjye nahindukira nkavuga nti buriya iyo nza kubimenya. Ariko Yezu akambwira ati iriya ni minerivare wapeye kuko wize universite ihenze kandi ikomeye cyane. Muri make rero natanze minerivare ndende kubera ko nize ishuri rirerire cyangwa rikomeye cyane. Muvandimwe rero ndagira ngo nkubwire ngo ibyo dukora dukorera Imana bigira gutya bikatugarukira. Nuko rero nakubwiraga nti no kutagira impuhwe nako nakaga, kuko ushobora no kuba wenda ushobora no kuba mvuga nti mfite ideni ukaba utazi ngo ntingana gute. Ushobora no kuba ari amafaranga 1000 kandi wenda uyafite, ngewe ntashobora kuyabona. Iyo rero hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa, uravuga uti reka ndebe uko nafasha uyu muntu. Gufasha rero nibyo ndi kukubwira, ushobora kumufasha mu buryo bwo gusenga Imana kugira ngo ice inzira ahandi, kuko Imana ifite inzira nyinshi. Ushobora no gusenga kugira ngo Imana nawe gucira inzira ari wowe utabara uwo muntu. Ubwirwa n'iki se ko atari wowe bizacaho kugira ngo uwo muntu atabarwe? Hirega ni ibintu bishoboka. Rero Yezu tugomba kumenya nta yandi maboko afite, nta yandi maguru afite, nta wundi munwa afite, ni twebwe. Niba rero wumvise akaga ka mugenzi wawe ugaceceka, ubwo ni ukuvuga ngo ni nkaho Yezu yaba yacecetse. Niba Yezu acecetse se yaratanze isezerano ko azabikora, ubwo urumva byaba bimeze gute? Ngewe rero ndashima Yezu kuko yagiye akomangira abantu akababwira ati ni mutabari rwose. Ndagira ngo ntange n'ubuhamya nkiri aho ngaho. Haleluya. Umuvandimwe nawe nari imbereyemo ideni ritari ryakarangiye, yamfashe ku gakanu aragafata rwose aragakomeza muri iyi minsi ya vuba. Umuvandimwe umwe uri iyo gihera ntazi na watanze arampamagara arambwira ati nkwoherereje amafaranga. Yezu yakomeje kumbwira ngo nkwoherereze amafaranga kandi ngo nyakoherereza. Ati aranabimbwira nsa n'ubyirengagiza. Ati ngiye kuryama ryajwi ragaruka rirambwira ngo kuki utamwohereje amafaranga. Ati hari yashize nk'ukwezi ambwira ngo rundanya amafaranga utabare Louise. Nari naratanga ubuhamya bw'umubabaro wanjye. Noneho rero ngo arayarundanya ambwira ati nta kintu mfite, sindi umukire, ariko ibi ngibi ni Yezu wambwiye ngo mbikore. Ati nuko Yezu araza arambwira ngo yarundarunde. Ati isaha iragera arambwira ngo yamuhe. Ati noneho ndayamuha. Noneho maze kuyaguha ati numva ndaruhutse. Ariko neza yasanze uwo muvandimwe yamfashe ku gakano. Muvandimwe, hari umuvandimwe ambwira ati ntacyo byatumarira, twumvise ko waruwize watangaga inyigisho, dufitiye inyota, twishimiye izo nyigisho. Atakibasha kuvuga ko yagiye mu nzu y'imbohe. Ese ubwo wowe urumva yego naba mpombye ariko nawe waba uhombye. Ubwo rero ndagira ngo nkubwire ngo Yezu washyize ijambo rirema mu kanwa kanjye, ni nawe waje imbere yanjye ampa inshuti nzima kandi yarabimbwiye. Nuko rero izo nshuti nzima zivuga ijambo rizima, nuko ndatabarwa. Haleluya, amina. Haleluya, amina. Muvandimwe rero ndagira ngo nkubwire ngo ubwo buhamya nabutanze nabandi gutanga ubuhamya bw'igice, nabandi kuvuga Imana irebera abantu mu mubabaro. Ariko nkuko Yobu yatabawe, ndagira ngo nkubwire ngo nanjye hari ibyo natabaweho. Muvandi, hari ibyo natabaweho di haleluya, amen. Imana yo mu ijuru irabikora cyane kandi ikabikorera kwiyubahisha, ikareba wa muntu wari ugiye kugufata ku gakano igafata intoki zikazishyira ku ruhande. Wowe nubwo ubona ko habonetse ubwo bwishyu, ariko mu ijuru baba babonye yuko ari inkuba yakubise. Ni ukuvuga ngo hari inkuba, umurabyo wararabije inkuba irakubita, intoki za wa muntu ziba zivuye ku mukozi w'Imana. Rero kuba umuntu ari umukozi w'Imana no kuba yageragezwa nta gitangaza, ariko umva ukuntu wa mukozi w'Imana agiye gusohoka muri wa mubabaro, nicyo kintu nshaka kugira ngo usobanukirwe. Nuko rero Imana ibwira abo bavandimwe ko ibyo bazabitanga. Yobu akaba ari we ubasabira imbabazi. Uhoraho aravuga ngo nzamwumva maze noye kubahanira ko mutamvuze neza nkuko Yobu umugaragu wanjye yabigenje. Haleluya, nzamwumva. Haleluya, amina. Iryo tuzariganiraho muvandimwe, ejo twongere kwibukiranye ko ari akaruhuko bwo kuwa mbere. Tuzakomeza twumva ukuntu haleluya, amina, haleluya, ukuntu Imana izumva Yobu. Haleluya.
nzamwumva. Rero ni ijambo rikomeye cyane, ntabwo narivuga muri aka kanya, ndabona iminota nari mfite irangiye. Haleluya. Umva, igihe turacyagifite, turi kumwe n'umugenga w'ibihe, dufite igihe imbere yacu. Amina. Nzamwumva, tugiye kumva ko Uhoraho azumva. Amina. Haleluya. Amina. Imana iguha umugisha rero muvandimwe. Ni ukuri naho wakwicara ku mukozi w'Imana cyangwa ku muntu w'Imana, ujye umenya ko burya wicaye ku musozi. Imana yigeze kumbwirira ahantu ndushye cyane, irambwira ngo abantu bose bakubabaje bazagaruka bagusaba imbabazi, ngo kuko buriye umuturirwa. Umuturirwa uzi icyo ari cyo? Ni umusozi uturirwa. Kera bavugaga ko uburiri bw'umwami bwari umuturirwa, ahantu udashobora kurira. Burya rero hari igihe abantu bakubona wagaraguritse hasi, bagatangira kukuvuga icyo bashaka, bagatangira kukwita amazina bashaka, ariko Uhoraho iyo yaje, haleluya, kwambika, amina, kwambika akuvana igisuzuguro, akakwambika igisubizo, nuko ba bandi bakwicayeho nabo bakabona ko ibyo bakoze bitari byo. Muvandi, ibisingi uri kubihimba, kandi nanjye nemera yuko nta muntu w'Imana ukwiriye kubabazwa. Ariko rero umuvandimwe wambaje, ariko abundi abantu b'Imana ni bande, abashitani ni bande? Aho rero tuzahaganiraho. Umuntu w'Imana n'umuntu wubaha Imana, nta kindi. Umuntu wa shitani ni wa muntu utubaha Imana. Nubwo abantu bose baremwe n'Imana, ariko hari abantu batubaha Imana. Iyo rero tuvuga ngo ni umuntu w'Imana, ni ukuvuga ngo ni umuntu ukorera Imana, ushimishwa n'uko iby'Imana byamenyekana, ukora ku buryo Imana imenyekana. N'uwo nguwo rero, iwo niwe twita umukozi w'Imana, uwo niwe twita umuntu w'Imana. Umuntu w'Imana rero ni umuntu uharanira ko ikuzo ry'Imana rizamuka. Umuntu wa shitani ni wa wundi utita kuri ibyo ngibyo, avuga ati ibyo nakora byose njye ntacyo bimbwiye. Ntacyo bimbwiye rero nabo bariho. Muvandimwe rero, Imana iguha umugisha, ko ndifuza kuba umuntu w'Imana kugira ngo nawe ibyo sekibi yakunyaze bikugarukire. Imana iguha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.